nkuko bigaragara ku mpapuro z'abanyamakuru bw'impande zombi zashyiraga umukono kuri aya masezerano ngiyi nkunga yatanzwe na Leta y'Ubusuwisi ije ari icyiciro cya kabiri ngo bikaba biri mu mugambi muremure wo guteza imbere amasomo y'ubumenyingiro no guhimba imirimo mishya. Ambasaderi w'Ubusuwisi mu Rwanda Ralf Heckner avuga ko igihugu ahagarariye mu Rwanda kukizakomeza kuyishyira uyu mugambi. We will focus on skills development. Twebwe tuzibanda cyane guteza imbere amasomo y'uburezi ngiro ndetse no gushyigikira ko abanyeshuri biga aya masomo bagomba kuba barimo n'abakobwa aho kuba abahungu gusa. Uko bikubiye muri iki cyiciro cya kabiri cy'inkunga twateye u Rwanda tugamije kuzamura umubare w'abize aya masomo mu Rwanda ndetse no guhimba imirimo mishya tugabanya ikibazo cy'ibura ry'akazi mu rubyiruko. And business creation in Rwanda. Ubusanzwe abanyeshuri biga imyuga mu Rwanda usanga yiganjemo igitsina gabo kuko abakobwa usanga bari bake cyane ugeranyije n'abasaza babo. Ibyo wahindura moteri ibintu nk'ibyo nyine bijyanye n'umuriro wo mu modoka. Uyu mwana w'umukobwa yiga umwuga wo gukandika amamodoka kandi asobanura ko yatangiye kuwiga kubera urukundo yakunze uyu mwuga biturutse ku babyeyi be. Aha yasaga nk'utanga ubuhamya bw'uko yakunze uyu mwuga biturutse ku mateka y'asimubyara ubwo yahuraga n'abantu batunze imodoka akasaba ubufasha bakabumwima. Yari avuye ku rugendo yari yarize nawe mekanike navuye ku rugendo asaba lifti barayimwima bayimwimye ageze imbere asanga ya modoka yasabye lifti yapfuye barangije bibuka ko ari umukanishi noneho aramubaza atarya muze uzibukanika aramubwateye mbere yuko ajya kumukandikira iyo modoka ari yamwemye lifti yarabanje afata ibaga yari ahetse ayishyira mu modoka arangije aramukandikira mu lifti baragenda bituma numva nkunze mekanike. Uyu mukobwa asobanura ko yiteguye kuba umukanishi imwe biri imbere kandi akaba yizeye kuzabona akazi nk'uko uyu mwuga nta bakobwa benshi barawugeramo. Ku ruhande rwa bagenzi b'abahungu bo usanga bagaragaza icyizere gikomeye kurusha uyu mukobwa kuko abo twaganiriye harimo n'abatubwiye ko batangiye kubona akazi bakiri ku ntebe y'ishuri. Ahubwo njye natangiye ne kuyarya kuko hari igihe mba ngiye nk'hanze muri no garaje y'ikigo nkaba nabona n'akaraka. Nubwo abanyeshuri bavuga ko bafite icyizere cyo kuzahita babona akazi nibarangiza amasomo yabo hari bagenzi babo bize amasomo nk'aya ariko bakaba barabuze akazi kugeza ubu. Aba babuze akazi bavuga ko bahuri igishoro cyo gutanga imirimo mishya nk'uko bikubiye umugambi wa Leta wo kwihangira imirimo aho gutegera abandi amaboko. Kuri iki kibazo cy'igishoro ku bwa Minisitiri w'Uburezi Dr. Papias Musafiri Malimba asobanura ko nacyo bagitekerejeho guhunga amasomo atangwa harimo nayo kubigisha kwishyira hamwe bagashaka igishoro bagatangira imirimo mishya. Placide Nshuti, Rayo TV.